ibiganza ku Imana icyubahiro. Iki gitondo cy'umugisha duhagaze imbere y'Imana tushima Imana. Imana irakomeye, Imana irahambaye, Imana ikora ibirenze by'abana b'abantu dutekereza. Turibuze gushima Imana binyuze mu ndirimbo, ariko reka tubanze dushime indirimbo twiririmbe nyuma. Tujye gushima kuko Imana yacu ari Imana itabeshya, ni Imana ivuga, yamara kuvuga ikarinda isezerano ryayo kandi ikarisohoza. Haleluya. Twari dufite isezerano twategereje imyaka myinshi, abo twagiye gusengana bamwe bari bafite ayo makuru. Igihe Imana yaduha isezerano iratubwira ngo ngiye kubagirira neza mbakize inzara, Imana ibitubwira twaburaye tukavuze n'icyerekezo cy'uko tuzajya. Muri uko kuvuga Imana ihita ivugamo ibikomeye, ibimbwiye abo twari turi kumwe muri Jehova Nisi. Murabizi twari tugeze Kabahinda tuvuye mu rugendo ka Jyaho. Imana irambwira ngo nje kukugirira neza kandi nje kugukiza kugenda n'ibirenge. Ndabwira Imana ati ndabyizeye, ariko ni gute wakiza umuntu kugenda n'ibirenge utarabasha kumuha ibyaha base ngo nawe yumve yuko ariye, akavuga ngo basi umutima wanjye uyu munsi urariye ikushaka. Ariko ndavuga ngo Mana uzi kurinda isezerano ryawe, reka ndabyizeye, ndabyizeye. Haleluya. Turi kumwe ngaha n'umuryango wanjye, uyu ni sheri wanjye. Haleluya. Sintewe isoni kubivuga ko ari sheri wanjye, mbese byose ndimwita sheri, ndamwita komando, kuko nagiye mubona arwanya intambara nyinshi kandi akanesha. Murabizi amateka twagiye tunyuramo, niwe yagiye arwanya intambara zo kugira tube turi ngaha dushima ko Imana yasohoje isezerano, nawe yabigizemo uruhare. Ubwo ntiyarwanye nk'umugore, ahubwo yarwanye nk'umukomando. Haleluya. Nawe waba sinzi uko umwita, niba umwita komando cyangwa umwita umugore, biterwa n'uko arwana akanesha. Uyu ni imfura yanjye, uyu niwe bita Samweli. Uyu nawe ni umufatanyabikorwa mu byo dukora akomeye. N'uyu ni umufatanyabikorwa mu muryango. Uriya musaza mureba hariya ni umusaza dufitanye amateka akomeye. Namubwira ngo nzaza gushima Imana, arambwira ngo ntabwo nahabura, tuzaba mpari. Yesu nadufashe cyane, kuko dufite ikintu kimwe kiduhuza. Niwe twamuvanye amatafari 1500 baduhe ibikopo bibiri by'ubushyire. Ntabwo rero nareka gushima turi kumwe, aho ndi bose tuba turi kumwe, tukugira ngo kuba umuntu abasha kwigurira bwa bushyira akabwigurira kw'igihumbi, atarenze kumva amatafari 1500 wamuhemba igikopo kimwe cy'ubushyira kimwe cy'Imana. Ubwo rero yaravuze ngo mu munsi wawe wo gushima ntabwo nzahabura, niyo mpamvu ari hano. Haleluya. Umwanya utazi urihuta, reka sabe wa mukomandokazi wanjye agira icyo avuga. Haleluya. Amen. Haleluya. Abibitse amakuru y'ijuru. Haleluya. Shimira Uwiteka ko atazayivuguruza, icyo Imana ivuze iteka ryose irakwandika gishitsa. Amen. Shimira Imana amakuru yatubwiye tugiye Kajyaho kwetu Bagara. Twagiye kwetu Bagara
Haleluya. Haleluya kandi. Kuko ubise Charles bikuze ngiro mugenzi wanje cyane. Jewe Charles habyanye n'amajambo menshi. Inshuti yanjye no mu Burundi. Naje namusanga ino haba bari bishoboye cyane. Haza umuntu hano hakurya atujyana kuri gushera hajya atubwira kumwe amatafari angana n'ibihumbi n'amagana atanu. Twarayabunze icyo tutazi gushira ibikombe bibiri umwe kimwe gukina. Noneho Charles rero kuko abikuze Imana imaze kumugirira neza aradutuzura kuhanyuma ndamubwira nti n'ukuri jewe ntibyashoboka n'uwo bishoboka uze tujyane nanjye nzengere cy'umuze ndaguherekeze none nk'uko Imana yabikoze nk'uko Imana yari yatuyobahanuzi ko byose bizogenda neza azoronka iyo modokari ntiyazanye nk'uko ushiri wabikoze yazanye nyinshi icyubahiro tugiherere mu kumera amashyi yo n'icyubahiro Imana yose. Haleluya. Tugiye kuririmba indirimbo ndetse nayikompoje ndayiteganiriza uyu munsi tugezemo. Ni indirimbo ivuga ko ntiwantereranye. Iyo ndirimbo ndayituye umuntu wese ari buyumve wizere ko Imana itagutereranye n'ubwo uri mu bibazo birimo kugira bikemure kandi bikemure neza byuzuye atagisigaje inyuma. Haleluya. Abashaka kumenya imodokari Imana yampaye muzabona imodokari yanditseho Tugwa Musubi ni Nasiri na Mungu. Muzabona yanditseho Tugwa Musubi Godizi Alpha. Ubwo Uwiteka abahumugisha muzanabona na Tugwa Musubi ndashima. Uwiteka agira neza. Ubwo ni ijambo risobanura ngo ntucike intege. Ubwo buri muntu wese ntacike intege Imana irimo. Haleluya. Reka sabe cyayemera dufungure indirimbo imara iminota mike ntimurambirwe ubwo twa twagendaniye mwami wanje we uhereye igihe natangiriye kukwizerera. Erega mwami ntabwo nigeze murwa n'isoni. Erega mwami ntabwo nigeze murwa n'isoni. Uhereye igihe twagendaniye mwami wanje we uhereye igihe natangiriye kukwizerera. Erega mwami ntabwo nigeze murwa n'isoni. Erega mwami ntabwo nigeze murwa n'isoni. Twagendanye ndi mu ntambara, twagendanye ndi mu bibazo, twagendanye nishwe n'inzara, twagendanye nambaye ubusa, twagendanye mwami ndi mu ntambara, twagendanye mwami ndi mu bibazo, twaragendanye mwami we nishwe n'inzara. Ntiwigeze untererana. Twagendanye ndi mu ntambara, twagendanye ndi mu bibazo, twagendanye nishwe n'inzara, twagendanye
nambaye ubusa twagendanye mwami ndi mu ntambara twagendanye mwami ndi mu bibazo twaragendanye mwami we nishwe n'inzara ntiwigeze untererana nari nshonje urangaburira ntiwigeze untererana gusa waranyambitse ntiwigeze untererana uburwayi waranyigije ntiwigeze untererana muri byose waraserutse ntiwigeze untererana ntiwigeze mwami ntiwigeze untererana erega mwami hari icyo ngushimira ntabwo wandebye ubukene nguntererane ntabwo wandebye ubugufi nguntererane ntabwo warebye amashuri nize nguntererane ntabwo warebye umuryango wanjye nguntererane erega mwami we hari icyo ngushimira erega mwami we hari icyo ngushimira ntabwo warebye ikintu na kimwe nguntererane ntabwo warebye isura yanjye nguntererane erega mwami we hari icyo ngushimira ntabwo wandebye